ndabaramukije inshuti bavandimwe muhererese mu mpara enye z'isi. Njye gusuhuza mbikuye ku mutima ni Lion Damoro 777 n'umuhungu wanyu kuri mikoro. Aka kanya niyo mpamvu mpageze kugira ngo mbasobanure bimwe mu bibazo mugenda mumbaza umunsi ku wundi. Abantu benshi bakomeza kugenda bibaza ibibazo bigiye bitandukanye ku bijyanye n'igisirikare cy'u Rwanda, ariko abatabizi wabibaza ibyihebe byo muri Cabo Delgado, ukabibaza ibyihebe byo muri Haiti, ukabibaza ndetse n'ahandi bagiye bagarura amahoro ku isi, kubera yuko abo ngabo bagiye bazi neza umwihariko w'igisirikare cy'indashyikirwa cy'u Rwanda. Ni igisirikare kibarizwa mu mutima wa Afurika, mu rw'imisozi igihumbi, ndetse abenshi bavuga bati iki gisirikare nicyo cyagiye gituma uyu mutima wa Afurika ugira imisozi igihumbi ariko ukagira n'ibisubizo ibihumbi bibiri. Niyo mpamvu rero uyu munsi ngiye kubavira imuzi n'umuzingo bimwe mu bisobanuro by'ibijyanye n'ibirango by'amapeti ya gisirikari, cyane cyane igisirikare cy'u Rwanda, ibyiciro byayo n'uko arutana mu nzego. Abantu benshi bakomeza kugenda babona abasirikari bambaye amapeti cyangwa se bimwe mu birango bashyira ku ntugu, ku makora y'amashati, ku magofero ndetse n'imbere ku bipesu byo mu gatuza, ariko abenshi ntibasobanukirwe mu by'ukuri iby'ibi birango cyangwa se amapeti. Uyu munsi rero niyo mpamvu nifuje gusubiza abakunzi ba Damoro TV show bakomeje kugenda batubaza ibi bibazo, ndetse hari n'ibindi tuzajya tugenda dukomozaho, ariko by'umwihariko muri iyi video tugiye kubereka amwe mu mapeti cyangwa se amapeti yose uko ari 16, duhereye ku ipeti ritoya tukageza ku rinini. Benshi mu bakunzi ba channel ya YouTube Damoro TV show bagiye badusaba ko twazabasobanurira ibijyanye n'amapeti y'igisirikare cy'u Rwanda, ibirango buri peti ndetse n'uko amapeti agenda rutanwa. Muri iyi video turabagezaho ibisobanuro by'ayo mapeti duhereye ku ipeti ritoya tukageza kuri nini, kugeza mu by'ukuri aho buri muntu wese aragenda asobanukirwa. Icara wige. Amazina y'amapeti y'igisirikari bitandukanye ku isi ubusanzwe abahuye, ariko hakabaho umwihariko mu bijyanye n'ibirango bimwe na bimwe. Cyane nko mu Rwanda usanga hari abasirikari bakuru bafite amapeti arimo ikirangantego cy'igihugu. Muri iyi video turabagezaho amapeti y'igisirikare cy'u Rwanda. Ubusanzwe ibyiciro bikuru by'amapeti y'ingabo z'u Rwanda ni 2, ariko buri cyiciro nacyo kikagenda kibamo ibyiciro bito. Ibyo byiciro binini ni icy'abasirikare bo mu rwego rwa officers, ndetse n'icyiciro cyo mu rwego rw'abatari aba ofisiye. Mu cyiciro cy'abasirikari batari aba ofisiye, amapeti yabo abagaragara mu buso bw'ibara ry'umukara, mu gihe aba ofisiye bose amapeti yabo abagaragara mu buso bw'icyatsi kibisi cy'ibara rya gisirikare bakunda kwita vert militaire. Icyiciro cya mbere, abasirikari bato ubusanzwe ari nabo rwego rwa mbere, haba harimo ipeti rya mbere abasirikari bato baheraho, ariko abafite iri peti nta kirango cy'ipeti ryabo kibaho, ahubwo bahabwa izina rya private hakongerwaho izina ryabo bwite. Irindi peti ribarizwa muri iki cyiciro cy'abasirikare bato ni kaporari, rigaragazwa n'ikirango cy'inyuguti ebyiri za V. Icyiciro cya kabiri, abasuza ofisiye. Icyiciro cy'abasirikari bitwa mu rurimi rw'igifaransa abasuza ofisiye gitangira ku musirikare ufite ipeti rya sergent, iri rikagaragazwa n'ikirango cy'inyuguti 3 za V. Ipeti rikurikiraho ni irya staff sergeant, rigaragazwa n'ikirango kimeze nk'iki peti rya sergent, ariko rikiyongeraho akarango gafite ishusho nk'iy'umwashi kajya hejuru. Nyuma y'iri peti hakurikiraho ipeti rya sergent major. Umusirikari urifite akaba yambara ikirango kirimo akarongo kamwe gasa n'agatambitse. Nyuma y'uyu haza ufite ipeti rya warrant officers 2. Uyu akaba agaragazwa n'ikirango
cy'uturongo tubiri dutambitse, hanyuma agakurikirwa n'ufite ikirango cy'uturongo dutatu dutambitse. Uyu akaba yitwa Warrant Officer 1. Icyiciro cya gatatu Junior Officers, abaofisiye bato. Iyo ageze muri iki cyiciro uba watangiye kujya mu basirikari bo mu rwego rwa ofisiye. Uretse kuba umusirikari ugeze muri uru rwego ahita anatangira kwambara amapeti ari mu birango biri mu buso bw'ibara ry'icyatsi cya gisirikari cyangwa se iryo benshi bakunze kwita vert militaire. Anatangira kwambara amapeti ye ku mpande zombi, urw'iburyo n'urw'ibumoso. Bivuga ko ibyo aba yambaye ku rutugu rumwe bigaragara no ku rundi rutugu, mu gihe abatari abaofisiye bo bambara amapeti yabo ku ruhande rumwe gusa. Uretse Sergeant Major, Warrant Officers 2 na Warrant Officer 1, ibirango by'amapeti y'abasirikari bo bakuru urwego byose bigaragara mu nyenyeri ariko izo nyenyeri zikaba nazo ari zo mu rwego rwa mbere, kuko hari izindi nyenyeri zo mu rwego rwo hejuru tuza kubona muri iyi video. Uko ukomeza kuyireba, ngicyo nkushishikariza no gukora subscribe tugakomeza kugenda twiga. Ipeti rya mbere mu baofisiye bato Junior Officers ni Second Lieutenant, rikaba rirangwa n'inyenyeri imwe. Iri peti rikurikirwa n'irya Lieutenant rirangwa n'inyenyeri ebyiri, hanyuma irya gatatu rikaba rya Captain rirangwa n'inyenyeri eshatu. Icyiciro cya kane Senior Officers, abaofisiye bakuru. Umusirikari ugeze mu cyiciro cy'abaofisiye bakuru ahita atangira kubona ipeti ririmo ikirango cy'ikirangantego cy'igihugu. Iki kirangantego cy'igihugu kikaba gifite byinshi kiba gisobanuye kuri uyu musirikari. Iki cyiciro kandi ni nacyo kibamo ibirango by'inyenyeri ariko nazo zo ku rwego rwa mbere nk'izo twabonye muri ino video mu minota yabanje mu baofisiye batoya. Ipeti rya mbere muri iki cyiciro ni irya Major, rirangwa n'ikirango cy'ikirangantego cy'igihugu. Iri peti rikurikirwa n'irya Lieutenant Colonel, rirangwa n'ikirango cy'ikirangantego cy'igihugu kongeraho inyenyeri imwe. Ipeti rikurikiraho ari naryo rikuru muri iki cyiciro ni irya Kano, rirangwa n'ikirango cy'ikirangantego cy'igihugu hamwe n'inyenyeri ebyiri. Guhera kuri Kano abasirikari batangira kwambara n'ibindi birango by'ibara ry'umutuku bakunda kwita ibirokoroko, ariko ibi si amapeti ndetse binambarwa ku makora y'ishati aho kuba ku rutugu. Icyiciro cya gatanu General Officers, abajenerali. Umusirikare ugeze mu cyiciro cy'abajenerali aba ageze mu cyiciro gikomeye cyane mu gisirikare cy'u Rwanda. Muri iki cyiciro amapeti arangwa n'ibirango bitandukanye n'ibyo mu bindi byiciro. Inyenyeri z'abasirikari bari muri iki cyiciro cy'abajenerali ziba zihariye, zishashagirana kandi zitandukanye nizo mu rwego rwa mbere twabonye haruguru. Ipeti rito mu cyiciro cy'abajenerali ni irya Brigadier General, rirangwa n'ikirangantego cy'igihugu, inyenyeri imwe ndetse n'ishusho y'intwaro. Iri peti rikurikirwa na Major General, yambaye ipeti ririho ikirangantego cy'igihugu, inyenyeri ebyiri ndetse n'ishusho y'intwaro. Iri naryo rikurikirwa na Lieutenant General. Umusirikare ufite iri peti akaba yambara ikirangantego cy'igihugu, inyenyeri eshatu ndetse n'ishusho y'intwaro. Iri naryo rikurikirwa na Lieutenant General. Umusirikare urifite mu by'ukuri nibyo twe tubabwiye haruguru, yambara ikirangantego cy'igihugu ndetse n'ishusho y'intwaro. Ipeti rya nyuma muri iki cyiciro ni irya General.
bamwe bakunda kwita full general. Iri rikaba rirangwa n'ikirangantego cy'igihugu, inyenyeri enye ndetse n'ishusho y'intwaro. Ibi rero ni bimwe mu byo twabakusanyirije muri kino cyegeranyo cy'uyu munsi. Mu by'ukuri ibirango by'abasirikari cyangwa se amapeti, abantu benshi bakaba bagenda babitandukanya mu buryo budahwitse, ndetse abenshi bakaba banabigusobanurira batabizi. Ari nayo mpamvu uyu munsi nabivuye imuzi n'imuzingo kugira ngo urusheho gusobanukirwa ndetse no kwicara ukiga. Mu by'ukuri rero ubundi amapeti y'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se amapeti y'igisirikare cy'u Rwanda bari 16. Usanga rero abantu benshi bakomeza kugenda bayatondagura, ariko bakaba batazi ngo ese ririkurikira irihe. Muri RDF, Rwanda Defense Force, amapeti 16 arutanwa uhereye ku rito kuruta andi. Aya mapeti agabanijemo ibyiciro bibiri. Ibyiciro bibiri nk'uko nabibabwiye: no commissioned officers ni icyiciro cy'abaofisiye, n'icyiciro cy'abaofisiye aricyo commissioned officers. Abasirikari batari abaofisiye, no commissioned officers. Uwa mbere ni private, umusirikari usanzwe. Uwa kabiri ni lance corporal, umusirikari uciye ku ipeti rya mbere. Uwa gatatu ni corporal, umusirikari wateye intambwe. Uwa kane ni sergeant, umusirikari ufite inshingano z'ubuyobozi mu rwego rw'ibanze. Uwa gatanu ni staff sergeant, umusirikari ufite inshingano z'ubuyobozi mu rwego rwisumbuyeho. Uwa gatandatu muri kino cyiciro cy'aba no commissioned officers ni warrant officers class 2, umusirikare ufite uburambe n'inshingano nyinshi mu buyobozi. Uwa karindwi ni warrant officers class 1, umusirikare w'inzobere ufite inshingano zo hejuru mu buyobozi. Abasirikari b'abaofisiye commissioned officers, second lieutenant, umusirikari muto w'umuyobozi. Lieutenant, umusirikari uciye ku ipeti rya kabiri. Captain, umusirikari ufite inshingano zo kuyobora batayo cyangwa ishami. Major, umusirikari ufite inshingano zo kuyobora ibice binyuranye bya gisirikari. Colonel, umusirikari ufite inshingano zo hejuru mu buyobozi bw'igisirikari. Brigadier General, umusirikari uyobora ingabo mu rwego rwa brigadier. Major General, umusirikari ukomeye uyobora ingabo mu rwego rwisumbuye. General, umusirikari mukuru kuruta abandi mu gisirikari cy'u Rwanda. Ibi byiciro bitandukanye bihabwa abasirikari bitewe n'ubunararibonye, ubumenyi, ikinyabupfura n'ibikorwa by'indashyikirwa bakoze bihesha ishema igisirikari n'igihugu muri rusange. Ibi byose rero ni bimwe mu bintu nabakusanyirije muri kino cyegeranyo kugira ngo urusheho gusobanukirwa ibijyanye n'ibirango cyangwa se ibijyanye n'ibibazo ukomeza kwibaza ku bijyanye na Rwanda Defense Force. Igisirikare cyaciye agahigo muri kano karere k'ibiyaga binini, kigaca agahigo muri Afurika nzima, ndetse kikaba igisirikare cyo kwigirwaho ku isi yose. Reka mbashishikarize gukora subscribe kuri Damour TV Show, ubundi tujye tubana mu byegeranyo byacu bya buri munsi. Njye bategura nkanabagezaho ndi umuhungu wanyu Rayon Damour 777 kuri mikoro. I love you so much. Ciao ciao, hasta la vista. God bless you all the time.